Icyo gutunguye kuri papi utaruzi bimaze kugera muri iki? Nibyo. Tugirimo bike duke mu pingenzi utarumuzi twagutunguye. Mwingingira kurya nk'umwana. Nkunda kureba filime. Ndatuka Rocky buriya ni umuntu yemera cyane. Azi no guhaha cyane ahubwo. Umva aramfasha cyane. Asketa ku mwana ibintu byose arabizi. Guteka nabyo ajya gufasha? Nabyo aramfasha. Si guteka imvange. Twinjiye mu kindi gice batwe ko uri umugabo wubatse ufite umwana. Umwana yitwa nde? Madamu wawe ni nde? Wubatse ryari? Wenda nahera igihe nubakiye. Twakoze ubukwe tariki 25/5/2017. Ariko twatangiye gukundana na madamu 2012. Numva ko ari kera twiga mu Rugonga. Imyaka 5 mukundana? Nyuma ya ariko ubu ngubu hashize 8. Ubu ngubu hashize 8. Urebye wenda umwana we niwe navuga, wenda madamu wari buze kwivuga. Umwana yitwa Ubaruta Eleanor Hasna. Ntako nyine bakunda kumwita Mia. Ndumva ari ibyo. Mwahuye ryari? Byagenze gute kugira ngo muhure? Twahuriye muri Papy Rugunga ku ishuri. Icyo gihe njye nigaga, twigaga mu wa kabiri, secondaire. Madamu yigaga muri B, niba natibeshye njye nigaga muri A. Ntabwo nabyibagirwa ko yaje mu gihembwe cya kabiri. Aza n'icyo gihe nari mfite umukopine wundi ariko wenda nyine uwawe nyine uhita umwibwira. Icyo gihe nyine hari umwana w'inshuti yanjye twiganaga wari ubyibushye witwaga Jarike. Ntabwo nakwibagirwa kuko yaraje arambwira uti kewana ngo hari epfo ngo haje umukobwa ngo mwiza ngo mu wa kabiri. Ndamubwira uti sawa basi. Icyo gihe arambwiye ngo ni uwanjye ngo ni uwe nyine. Noneho tujyana kuko yari inshuti yanjye cyane. Tujyana tugiye kureba nyine uwo mukobwa nyine ashaka kuzatereta. Turamubona nyine, ariko nyine ntabwo nyine hambere namumenye. Byagenze bite kugira ngo ujye kumuganiriza kandi wari ufite undi mukopine? Umukopine wanjye urumva ko twari tukiri abana, ntabwo twaratinyanaga cyane. Ntabwo twaganiraga. Rero cyaje kubaho urumva ko wenda iyo nshuti yanjye yaje ambwira ngo ngarashaka wenda ngo kumutereta. Ariko nyine nyuma nyine ubwo tubaye inshuti nyine twari tuganira. Muno ni umuntu uganira cyane. Nuko wenda nyine uko imyaka igenda nyine ntabwo nyine bigenda bishira, ariko n'umuntu waganiraga cyane nyine tukatuganira cyane. Ntangira nyine kuzajya nshaka kuganira nawe cyane nyine tukatwiganirira. Basi sinzi uburyo nyine byaje kugenda dushiduka nyine turi mu rukundo. Hanyuma mu rukundo mwarugiyemo mukiri bato cyane, wamukundiye iki? Namukundiye ko twaganiraga ibintu byose. Yanyisanzuragaho nyine nyumva nyine nanjye nkamwisanzuraho. Ko njye nta muntu napfaga kubwira ibyanjye, ariko ako nyine nabonye umuntu wenda mbibwira akanyumva kandi akangira inama nzima. Kandi urumva ko twari tukiri n'abatoya. Icyo gihe nakinaga muri akademi muri mu Isonga. Nyine nyine urumva ko icyo nicyo cya mbere wenda namukundiye. Ikindi giraga ikinyabupfura cyane. Ari umuntu nyine usabana n'abantu bose udatoranya. Tubaye ikaze ku Nyarwanda. Ufite umwana mwiza, namwe muri beza. Ukundanye na Papy. Papy byanze bikunze yarakinaga mu Isonga, yari umustari.
akikuza bwa mbere imbere agusaba urukundo wabyakiriye ute nabyakiriye neza usibye ko nabwo nzi ko ari umukino nabimenye icyo gihe hari ukuntu bisi yabazaga kubafata saa yine bagiye kujya gukina kuko namenye ko ari umukino gusa ntabwo nabyitagaho Wewe wamukundiye iki n'iki wakundiye papi yaritwanda umugabo uvuga make azi ubwenge afite intego mu buzima gukora cyane ikindi ni umugabo ugira disipuline kandi ikindi arihangana cyane afite ibintu byinshi afite ibyo mbashije Papi aragiye avuye mu isonga agiye mu ikipe nka APL ni ikipe yamumuritse cyane mu ikipe y'igihugu gukunda umustari benshi bakunda kuvuga ko ari ukwite ari ukwi bigorana cyane bigora gukunda umustari ubu icyo gihe cyakubayeho nawe wumva ko bikugoye gukunda papi nk'umustari bon mu rukundo muri rusange ntabwo biba byoroshye gusa noneho iyo ari umuntu uzwi akora akazi nk'ako akora aba bafite abafana benshi muri abo bafana barimo ndetse n'igitsina gore rero wowe iyo wubaha akazi ke ubasha kubitandukana kuko iyo ari hariya ari papi aba ari mu kibuga bari gushimisha abafana be iyo angezeho aba papi akaba ari umukunzi kugira ngo ngomba kubitandukanya abafana afite urukundo rwabo mukunda nanjye afite urukundo rw'urukundo bigire ikibazo ntagira na kimwe bwize gutesha umutwe ngo utekereze kuba wabivamo ibyo ni ibintu bibaho abantu bakundana burya ntabwo abura ibintu bapfa gusa nta na rimwe akazi kapapi kigize gatuma nshaka kubivamo murakundanye mufashe umwanzuro wo kubana umwanzuro waje kugerwaho umuti kugira ngo mupange kuba umugabo n'umugore nta burya umuntu agiye kugira agiye wenda gufata icyemezo ngo agiye kugira gushinga urugo ntago uhita biza ako kanya urumva ko twari tumaze imyaka itanu twari tumaze kumenyana byose rero ni hahandi utangira kuvuga utenda uri nk'umuhungu cyangwa umugabo ukavuga utenda igihe kirageze cyangwa nirinda mu mayira wenda bitewe n'ibyo wamubonyemo cyangwa n'ibyo n'uburyo wifuzaga wenda umugore umeze nk'uko ngo ukujuje wenda ibintu byose ukavuga utenda icyo gihe cyo gufata icyemezo kugira ngo n'ejo bundi kuko urabona ushobora gukundana n'umuntu wenda ukabona na gahunda afite kuko nyine mu rukundo ikintu mwese muba mugamije ni ukubana akaramata rero njye nabonye yujuje ibintu byose biba ngombwa ko nafata icyemezo papi akugezaho umwanzuro wo kugira ngo mubane n'igitekerezo ubu cyakiriye ute wari umaze kumwizera ku buryo yakubwira nk'umugabo yego kumva hashize imyaka itanu dukundana imyaka itanu n'imyinshi umaze kumenya umuntu hari ibyo mwaracanyemo bya bindi bituma nyine biguha icyizere ndetse umaze no kubona imico y'umuntu nabyakiriye neza ko naramukundaga nubwo twari tukiri bato ariko Papi, mubaye umugore n'umugabo tubwire umunsi wa mbere nk'umugore n'umugabo byari bimeze bite byari byiza ariko nanone ntabwo buryo urugo ni ikintu gikomeye cyane hari abantu bazi ko ari ibintu byoroshye ariko ntabwo ari ibintu biba byoroshye ariko umunsi wa mbere nyine narishimye kuko ko nanjye nari ngiye umubare w'abagabo kandi nanone burya nabonaga ikintu nkoze ari ikintu gikomeye cyane ko gikorwa na bake kandi nanone ukaba ushatse umukobwa urukundo rw'ubuzima bwawe nyine ni ibintu byanshimishije cyane kubana na papi mu byakiriye tugeze mu rugo nk'umugore ubuzima bwawe bwose wari ugiye kumara na papi wabyakiriye ute banabyakire neza kubera ko ubundi ni uguhora wiga aba hazi bishya ari byo uba ufite uko ari usanzwe umuzi gusa nyine mugiye kubana urumva hari utuntu duke na duke ugenda ubona utari usanzwe umuzi ko iyo mpamvu ukundana buri wese aba ataha iwabo n'undi ataha iwabo gusa nyine mugiye kubana urumva mpamvu ugiye kumenyana
byimitse kandi ko navuga ugendanye n'umenya mugenzi wawe kandi avamo kwihanganira na ibintu byinshi ikintu cyo gutunguye kuri papi utaruzi bumaze kugera muri iki Itu kugira mu bice duke mu pingenzi utarumuze twagutunguye. Nako kunda kurya. Mwingingira kurya nk'umwana. Winjiye mu rugo nk'umugabo gahunda ubundi bipanze muri gahunda ubupanze uti ari byinshi byahindutse ukiri umusore wa umugabo ubaye umugabo byagenze bite ubundi bipanze uyu munsi iyo mbyutse kubyuka sangahe bigenda bite muri rusange kugeza iyo nafite akazi iyo nafite akazi wenda umunsi wose cyangwa niyo naba ngafite nimugoroba nshobora kubyuka nabo nyambyuka mbere ya saa tatu ya mbyuka nyuma saa tatu saa yine gutyo kuko ikintu cya mbere buriya iyo uri kumwe na madamu ntabwo ugomba kumusiga mu buriri rero urebye nyine ndabyuka saa tatu nkanywa icyayi nyamara kunywa icyayi na madamu wenda yaba yabyutse cyangwa atari yabyuka nkaza muri saro nkareba wenda nkunda kureba filime ndatuka Rocky buriya ni umuntu wemera cyane tukareba filime nyamara kureba filime tukarindira nyine ibiryo bikaza n'igihe wenda we wenda aba akiryamye wenda umwana we akabyuka rero iyo umwana abyutse menya ko kuko babyize abana b'abakobwa nabazi nyine biba ngombwa ko wenda rimwe na rimwe mufashe wenda umukozi kuba namurebera ifunguro rya mu gitondo nyine tukarindira ko mama wabyuka yabyuka tugategereza nyine ibyo kurya tukamara kurya basi nanirwa mu rugo nyine nta yindi gahunda afite ngenirwa mu rugo iyo ugiye guhaha ufashe gahunda yo kujya guhaha papa araguherekeza yego akenshi aramerekeza ndanabikunda cyane ko ntabwo ameze mu rugo akagira inshingano zose ngo umugore ngo ntugomba gukora bino niyo naba nta mukozi dufite aramfasha cyane azi no guhaha cyane ahubwo umva aramfasha cyane asuketa ku mwana ibintu byose arabizi bikomeye cyane guteka nabyo ajya gufasha nabyo aramfasha nubwo nyine atabizi neza si guteka imvange aramfasha amagambo papi yakubwiraga mu gitere cyane na nyuma gushakana aracyakubwira binarenze nuko yabimbwiraga papi wowe uko wamufataga ukimutereza uko yagufataga niko akigufata nawe byariyongera kuko urabona twakundanye wenda yari afite 15 urumva ko ari muto rero icyo gihe urumva ko uko imyaka igenda igira niko wenda igihe umuntu agenda amenyera ibintu byose kumenyera mu rukundo ukagenda umenyera urugo nyine bigenda biba byiza cyane kurushaho yego nicyo kintu papi azi kurusha ibindi mu rugo azi kurusha ibindi umuntu w'uburyo gukora azi kwita kuri miya cyane papi nicyo kintu sina azi kurusha ibindi byose ibindi guteka nta kanya gutekereza ajya uhora hano hanyuma ni iki kintu ukunda gukorera papa kikamurakaza ukabona ko kibababaje hanyuma yo yarakaye nk'uko nguko hari uburyo iyo abantu bamenyeranye hari uburyo umukansaringa cyangwa se ubuzi ikintu kindi uri bukore ku buryo ahita bya bindi bamukuriye yabyibagirwa icyo kintu ni ikihe papi ni iki kintu ukorera umugore wawe kikamubabaza
arakaravuba wenda hari ukuntu nyine wenda njya mutesha umutwe wenda akambwira uti kora iki ngiki wenda kora iki ngiki cyangwa ndebera umwana wenda afite nyine ibyo ahugiyemo wenda tuvuge nka roki yanwaye yahageze andi yaryoshye aho nkumva kwita ngenda kukanya wapi nyine ni umuntu nyine urakaravuba nyine kwakurakara vuba binashira vuba nyine burya umuntu uba mumuranye igihe kingana gutyo ngenza ukuntu mpita mugenza amasegonda bahagije 30 itagaruka basi hari igihe kimwe yigeze aza kugufana uri mu kibuga uri gukina inshuro yaje kumfana tugiye mu Mavubi tugiye gukina na Ghana aza kumfana igihe cyose yaje kumfana twitwaye neza ko yaje kumfana inshuro ebyiri dutwara ibikombe n'ikina muri APR no ku mano mama aca Amavubi hari umukino ugize aza kugufana aho ugatsinda igitego ego ndayibuka match twakinye ya Champions League twatsinze ikipe yo muri Noza yo muri Swaziland titsinda bine kuri kimwe titsinda bine kuri kimwe icyo gihe yari yabimbwiye ninjira ngo natsinda igitego ndagitsinda pass iyo papi ari mu kibuga agatsinda ubyakira turi kumureba biranshimisha cyane urumva ko akazi ke gitsinda nivuga nicyo cy'ingenzi cyane rero mu kibuga agatsinda biranshimisha nyuma yo gutsinda mwakiriza nta kintu kidasanzwe do special kiba giteganyijwe nk'umuntu wakoze akazi neza urateganya gukurikiza uyu mwana ryari kakuze imyaka itanu basigaye itatu cyangwa nawe amenya imigambi y'Imana igihe Imana izaduhera undi nyine kizaba ari icyo murakoze cyane yego